abasi ubuzima ni shoferi ibayo na tandivoye bigaragara ko imodoka yagize ikibazo cya mekanike iperereza ririmo gukorwa kugira ngo barebe kuko niba arije. Muratuha ishusho y'uko kuri ubu ngubu mubona impanuka zimaze zihagaze ugereranyije n'imyaka yatambutse, nyuma yaho mufatiye ingamba za gahunda ya gerayo amahoro no gukiramo speed governors, nubwo nabwo COVID yaje ikagira ibyudo by'amahoro, ariko gerayo amahoro abantu bari bayumvishije kandi n'ubu biragaragara ko ubukangurambaga bwabaye hari umusaruro bwatanze. Mbwini ya joku mwukura ni n'ubukangurambaga bwa kwirinda COVID 19. Turatekereza rero ko ahubwo twashyiramo imbaraga tugatsinda kino cyorezo cya COVID 19. Ndabasuhuje kandi mbaha ikaze bakunzi ba BTN TV mudukurikiye muri mu bice bitandukanye, abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengera bwaryo, ndetse n'abadukurikiye muri mu mujyi wa Kigali rwagati, abari ku migabane itandukanye namwe bateye yambu, nizere ko mumeze neza cyane, nizere ko ibintu birimo kugenda neza kandi mukomeje n'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID 19. Ndi Ndahiro Valence Papi nk'uko bisanzwe, ndi mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda, akaba ari ku isaha 3, akaba ari ku isaha 2 zimaze kurenga iminota 29 z'umugoroba. Aha ngaha hamagaze hamaze kubera impanuka, n'impanuka abayibonye bavuga ko yabaye ahagana saa 11:45 bishyira saa 12 z'umugoroba, ubwo imodoka y'ikamyo yo mu bwoko bwa Hawo yari ivuye kuzana umucanga wa Kayumbu ihuzanye mu mujyi wa Kigali, yagera hano ku Ruyenzi, ahangaha hahoze isoko rya, haburaga metero nka 150 ngo yambuke uruzi rwa Nyabarongo ibigeze mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, ariko ntabwo byaje kuyikundira kubera yuko ukirenga ku isoko rya Ruyenzi neza, isoko rya Bishenyi, iyi modoka ngo yaje gutoboka amapine y'inyuma, shoferi ata equilibre, niko kuza ituma umukono wari urimo w'izimanuka ziza mu mujyi wa Kigali irambukiranya ikubita ibyuma biri ku nkengero z'umuhanda ihita ishoka igishanga. Ubwo ngubwo bamwe mu baturage batabaye bwangu babonye iby'iyi mpanuka batubwiye ko bagerageje gutema inzugi cyangwa se urugi rw'iyi kamyo rwa Hawawu kugira ngo babe bakuramo umutandiboyi wayo cyangwa se kigingi, ariko bibi by'ubusa nubwo bamukuyemo babashije kwasa iyi kamyo ntabwo byaje kumuhira kubera yuko akivanwamo yahise ava kuri iyi si ya Rurema. Ubwo twahageraga kuri iyi saha y'isambiri zirenze iminota 20 saga, n'ubusanzwe murabibona muri background cyangwa se inyuma yanjye hari ikimodoka kabuhariwe cyangwa se imashini kabuhariwe mu guterura ibizwi nka breakdown mu ndimi z'amahanga, irimo kugerageza gukuramo iyi kamyo ya Hawawu. Muraza kumbabarira kubwa amashusho mbona atameze neza, kugira ngo shoferi bivugwa ko ari muri iyi kamyo aracyarimo kugira ngo babone uko bamukuramo, gusa abaturage baravuga ko byanze bikunze nawe yamaze kuva kuri iyi si ya Rurema. Nawe wumve ikamyo yaguyemo ku isaha 11:45 bikira saa 12, tukaba tugeze ku isaha 2 zirenga iminota hafi kuri ubu zimaze kugera hafi muri saa 2:30 z'ijoro, ariko polisi yo ngo yatabariye igihe. Ibi rero byaje guteza ambutiyaje mana yanjye cyangwa se ikizwi nk'ubucucike ngenekereje mu rurimi gakondo, byaje guteza ubucucike kuko imodoka zavaga mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka mu majyepfo y'u Rwanda yaba ziturutse Kamonyi, Muhanga n'indi mirenge itandukanye esanse nuko nyine zari zivuye mu majyepfo, ntabwo byari bukunde ko zambuka cyangwa se ziri burenga habereye impanuka. Icya mbere cyo iyi mashini
ya polisi yafashe impande zose kugira ngo ibe yabasha kureba uko yakuramo iyikamyo. Icya kabiri, imodoka zirimo kuva mu mujyi wa Kigali zerekeje mu majyepfo, iya mbere ihagaze neza ndetse n'amamoto menshi bihagaze aho iyi mpanuka yabereye, iya nyuma ku bucucike iragera muri feruje za Nyabugogo n'ubusanzwe. Ubu bucucike ntabwo bushobora kuza kurangira mu gihe iyi kamyo yari ikiri munsi cyangwa se yari ikiri muri iki gishanga. Ababonye impanuka bashimangira ko bitaturutse ku burangare bwa shoferi, bitaturutse ku kuba imodoka yaba yacitse feri, ahubwo byatewe no kuba ikamyo yaturutse yaturitse aya mapine y'inyuma abiri igahita itakiribure bitewe n'uko yari napakiye umucanga wa Kayumbu yuzuye ikaza guhita iboneza amahangaha. Nta kundi Uwiteka mugenga wa byose yihanganishe imiryango y'ababuza babo bari bari muri iyi kamyo, banyakwigendera nabo Imana ibahiruhuko ridashira. Ku murongo wa telefone twavuganye n'umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera, agira byinshi atubwira ku bijyanye n'iyi mpanuka. Abasize ubuzima ni shoferi wayo na Tandroy. Bigaragara ko imodoka yagize ikibazo cya mekanike, iperereza ririmo gukorwa kugira ngo barebe koko niba arije. Muratuha ishusho y'uko kuri ubu ngubu mubona impanuka zimaze zihagaze ugereranyije n'imyaka yatambutse, nyuma yaho mufatiye ingamba za gahunda ya gera y'amahoro no gukeramo speed governors, nubwo nabwo COVID yaje ikagira ibyudo by'amariko gera amahoro abantu bari bayumvishije, kandi n'ubu biragaragara ko ubukangurambaga bwabaye hari umusaruro bwatanze. Mbwini ajo kumu mwukura ni nubu kangura mbaga kwa kuirinda COVID-19. Tulake chereza ya kwa hugo tuwa chame mbaraga tuwa chinda chino chereza cha COVID-19. Gusa impanuka ukurikije uko zirimo kugenda ziba muri iyi minsi bitandukanye kure cyane, bitandukanye kure cyane n'impanuka zagiye zibaho mu bindi bihe bitandukanye. Ubwo imodoka zari zitarashyirwamo utugabanyamuvuduko cyangwa se bizwi nka speed governor biratandukanye pe. Nubwo impanuka ziba abantu bagatakariza ubuzima, ibinyabiziga bikangirika, ariko bitandukanye n'impanuka zabagaho mu myaka yatambutse ubwo izi modoka zitari zagashyizwemo speed governor. So nuko rero ngayo nguko iyi ubu bucuti kibyo nababwira cyo bwaje kumara igihe gisaga amasaha atatu iyi kamyo ikigerageza gukurwamo. Wumve ko abantu bamwe imodoka ama essence yabashiriyemo kubera kubera ambutiyaje, abandi bararyama barasinzira, ariko nta kundi bigenda. Izi ni ingaruka zo kuba tudafite imihanda ishobora kuba yakwifashishwa mu gihe habaye kese nk'iyi ngiyi, dore ko n'imodoka zari zamaze wenda kwambuka zikaza guhura n'ubu bucucike bitari gukunda ko zizamuka mu muhanda wa Karama Nyamirambo, bitewe n'uko hari gace hari tumwe mu duce kamwe mu gace ka Norvège kari mu kato nta kinyabiziga cyari gutaraverisa ngo kiharenge. So ngayo nguko rero nuko iyi mpanuka yagenze. Gusa amakuru afatika nuko babiri yaba shoferi ndetse na Tandroy bahise bahasiga ubuzima. Ibuka ukanda subscribe utarayikanda, ngushimire wowe wamaze gukanda subscribe kuri BTN TV kugira ngo amakuru n'ibiganiro tugutegurira ujye ubibona bikimara kujya ku rukuta rwacu.